in this moment, on this day, become the man you were born to be. Nahawe rero kutubwira filime ukunze muri filime za Johnson Dwayne. Dr. Bravestone, welcome to Jumanji. It's actually Maui, shapeshifter, demigod of the wind and sea, hero of men. I interrupted from the top, hero of men. Go. Johnson Dwayne ni umukinnyi wa filime uzwi cyane mu gukina filime zo mu bwoko bwa actions ndetse n'izindi zo mu bwoko bwa comedy. Johnson Dwayne yatangiye gukina sinema kuva kera cyane kandi kugeza na n'ubu akaba agikomeje gusohora izindi filime nziza kandi zikunzwe zo mu bwoko bwa actions cyangwa se comedy. Aho muri no mwaka wa 2018 amaze gushyira hanze filime yitwa Rampage ndetse n'indi filime izasohoka mu kwezi kwa karindwi yitwa Skyscraper. Ibirangira rero muri no mwaka wa 2018 kuko muri 2019 hari izindi filime azasohora nka Jungle Cruise. Iyi ngiyi ka Jungle Cruise kabizakinirwa muri Disney Studio ndetse n'iyitwa Fighting with My Family. Ubwo rero mu gihe turimo tureba Rampage ndetse na Skyscraper muri mwaka wa 2018 twitegure neza ko muri 2019 tuzareba filime za Johnson Dwayne nziza cyane harimo Jungle Cruise ndetse na Fighting with My Family. Nyuma yizo hashobora gusohoka izindi. Kora subscribe tujye tukugezaho filime zigezweho kandi nziza cyane. Ubu rero tugiye kureba filime zakozwe na Johnson Dwayne kuva mu mwaka wa 2014. Nyuma yizo warebye muri izi ngizi tugiye kuvuga ushobora kujya muri comments ukatubwira filime wakunzemo, ese ni iyihe yakuryoheye, ese nukubera iyihe mpamvu, cyangwa se ukaba watubwira filime ukunda tukayisobanura ukayikurikira uzi neza aho bitangirira naho birangirira. Kwikubitiro twatangira na Hercules. Iyi filime yasohotse mu mwaka wa 2014 ikaba yarakiniwe muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Itwereka Hercules ariwe Johnson akora ingendo ndetse arwana intambara zikomeye kugira agaragaza ubushobozi bwe nk'Imana. Aha nibwo yagombaga guca mu bimenyetso 12 kandi agomba kubitsinda. Hercules ubwo ahamagarwa kujya gufasha aba Trace mu ntambara nibwo atsinda ikimenyetso cya nyuma. Kubakunda rero filime za action, filime zigendera ku mateka y'Imana mu mateka ya kera, iyi filime ni filime nziza cyane ugomba gukunda. Dukurikizeho San Andreas. San Andreas yasohotse mu mwaka wa 2015. Mu bakinnyi bagaragaramo harimo Dwayne Johnson, Alexandra Daddario, Kyra Gaguino n'abandi benshi. Ni filime igaragaza ibyago cyane biba byagwiririye umujyi. Johnson akora akazi gakomeye cyane mu kugira filime iryohe. Umujyi wa San Francisco uburi kurimbuka. Ni filime yuzuyemo amakuba, kurimbuka kw'imijyi, tsunami ndetse n'ibindi byago byinshi. Fast and Furious karindwi. Tuzi ibice bitandukanye bya Fast and Furious. Iyi Fast and Furious karindwi yasohotse mu mwaka wa 2015. Ikaba yaranditswe na Chris Morgan. Nuko ikinwa n'abakinnyi barimo Vin Diesel, Paul Walker, Dwayne Johnson, Michelle Rodriguez, Jordan Brewster, Therese Gibson, Ludacris, Lucas Black na Johnson Statham. Bakunze kureba rero izi filime za Fast and Furious muzi neza uburyo ari nziza naho ubwiza bwazo buherereye ndetse no kubatarazirebaba baba bagomba kureba ibice byose bya Fast and Furious kugira ngo bamenye uburyo igende kurikirana. Nuko ukamenya niba uyikunze cyangwa se itakuryoheye. Filime rero yindi dukurikizaho yakinywe na Johnson Dwayne ni Central Intelligence. Iyi filime yakiniwe muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika nuko isohoka mu mwaka wa 2016. Ikaba ikinwa na Johnson Dwayne ndetse na Kevin Hart na Eddie Harms.
Icyo ishaka kuvugaho ni igihe hari hashize imyaka 20 atowe nk'umuntu ugira amahirwe yo gutsinda. Uyu ni Calvin Hart. Yaramamaye cyane, gusa yaje gusabwa ubucuti n'uwo biganaga ariwe Bob. Uyu Bob akaba ariwe Johnson Dwayne waje kuba umu agent wa CIA. Uburyo filime ikinnyemo butuma uyikunda cyane kubera ari comedy, nubwo inkuru wumva itaryoshye cyane, ariko urayireba ugaseka ukishima. Ku bakunda rero filime zo mu bwoko bwa comedy bakaba bakunda Kevin Hart, bakunda Johnson Dwayne munini, birasekeje cyane, ni filime nziza. Umwaka wa 2016 rero ntitwawutambukamo tutavuze filime ya animation yakozwe na Disney Studio yakunzwe cyane, ariyo Moana. Moana ni filime ya animation yasohotse muri 2016 kandi yarakunzwe cyane. Ni filime yasohowe na Disney Studio, ikaba irimo Johnson Dwayne, ijwi rye ryumvikana nka Maui. And his name was Maui. Iyi filime ikaba imara isaha n'iminota 45. Moana aba ari umukobwa muto wa Mutsunui, akaba ashobora kurenga ku muziro w'ikirwa bari batuyeho, nuko akajya gushaka Maui ariwe Johnson. Johnson akaba ari demigod cyangwa se demidien. Maui, shapeshifter, demigod of the wind and sea, hero of men. Mukuba iyi animation ikoranye indirimbo nziza bituma uyireba yumva aruhutse. Nawe uzayigerageza uyirebe wumve. See the line where the sky meets the sea, it calls me, and no one knows how far it goes. Mukugira rero mu mwaka ushize wa 2017 hasohotsemo filime yamamaye cyane kandi yamenyekanye, Fast and Furious ya 8. Ubu rero yasohotse mu mwaka ushize wa 2017 nibwo hasohotse Fast and Furious ya 8, ikaba igaragaramo Vin Diesel, Dwayne Johnson, Jason Statham, Michelle Rodriguez, Therese Gibson, Ludacris, Natalie Emmanuel n'abandi benshi cyane. Ibyihebe biteranya Dom. Uyu Dom niwe Vin Diesel n'inshuti ze n'abandi, ndetse n'umugore we Letty ariwe Rodriguez. Muri no filime hagaragaramo cyane ikintu cyatangaje ni action y'imodoka, uburyo imodoka zigenda zikora intambara muri no filime. Bamwe bagiye banenga cyane yuko byaba bikoze nabi. Uzayirebe nawe uhiteho hariya hantu. Filime iraryoshye, ni nziza, uzayireba nawe kari akantu kiteho. Baywatch nayo yasohotse mu mwaka wa 2017, ikaba imara isaha n'iminota 56. Muri iyi filime Mitch ariwe Johnson Dwayne abafasha abantu baje koga ndetse anakiza abantu bagiriye ibibazo mu mazi. Nibwo muri icyo gihe aza kwinjiza mu bafasha Matt ariwe Efron. Huzuyemo udukoryo dusekeje cyane, gusa kuba irimo ibintu bisekeje sibyo bituma iyi filime iba nziza ku bantu bose. Hari uko nawe ubwawe wayibonye, ushobora kugira icyo tubwira muri comments. Mu mpera z'uno mwaka rero wa 2017 ari wo mwaka ushize, Jumanji Welcome to the Jungle nibwo yasohotse. Jumanji. Iyi filime Jumanji Welcome to the Jungle ikinwa na Dwayne Johnson, Kevin Hart, Jack Black, Karen Gillan, Nicky Jonas ndetse na Bobby Cannavale. Yashyizwe hanze na Columbian Picture Industry muri uyu mwaka nyine ushize wa 2017. Ikaba igaragaza abanyeshuri bane b'urubyiruko babona magical video game yitwa Jumanji. Nyuma yuko bisanzemo umukino bahita baba abakinnyi bahisemo mbere. Kugira basohoke muri game baba bagomba gutsinda levels zose z'umukino. If you wish to leave the game, you must save Jumanji and call out its name. Niba utarayirebye rero, ni filime yakunzwe cyane mu mpera z'uriya mwaka wa 2017 ari wo mwaka ushize. Yirebe urebe neza uburyo Johnson Dwayne, Kevin Hart bakina neza muri no filime, kandi ni filime iryoshye cyane.
tugere muri uno mwaka turimo wa 2018. Filime yasohotse ya mbere igaragaramo Dwayne Johnson ni Rampage. Rampage niyo filime ya Johnson Dwayne ya mbere yasohotse muri mwaka 2018. Ikaba imara isaha 47. Filime ikinwa na Dwayne Johnson, Naomi Harris, Martin Ackerman, Joe Manganiello, Jake Lacy, Mary Sharon na Jeffrey Dean Morgan. Iyi filime igaragaza ubwo icyorezo cyakorewe mu kirere gitangiye guhindura inyamaswa zimwe na zimwe zo muri USA inkazi zashinzwe wiga ku nyamaswa Davis. Uyu Davis niwe Johnson Dwayne. Ni filime irimo inyamaswa z'inkazi nini kandi finale ikaba imara umwanya munini cyane inyamaswa zirimo kurwana muri USA. Abakunda rero filime zigaragaramo ibikoko bidasanzwe rwose kuri iyi filime ndatekereza ko mwaryohewe nayo. Ikindi kandi ni filime ya action. Mu kwezi kwa karindwi rero kuno mwaka 2018 nibwo hazasohoka filime yindi yitwa Skyscraper. Skyscraper izakirwa hanze muri uyu mwaka 2018 muri uku kwezi kwa karindwi. Ikaba ari filime yo mu bwoko bwa action. Ikagaragaramo amasasu ndetse no kwirwanaho cyane. Trailer zirahari kandi ni filime izayasohoka ikunzwe cyane. Ni filime ya action. Johnson Dwayne aba nta kaguru afite, akaguru ke kaba karimo icyuma kandi abarwana cyane anyura hejuru y'ama etage. Ni filime izaba iryoshye cyane. Nyuma rero yo kureba zino filime zose kwa ari 10 za Johnson Dwayne, ese wowe muri izi filime 10 ni yihe wakunze? Ni yihe nziza warebye ukumvira gushimishije? Nyuma rero y'uyu mwaka wa 2018 muri 2019 Dwayne Johnson azashyira hanze izindi filime harimo nka Jungle Cruise ndetse na Fighting with My Family. Ubwo rero no gutegerezanya amatsiko filime tuzareba kandi tukaryoherwa za Johnson Dwayne. Ushaka rero gukurikirana amakuru ya filime zigezweho, ntuyibagirwe gukanda subscribe kuri YouTube channel yacu. Kandi ikindi ushobora kujya kuri YouTube channel yacu ukareba izindi filime nyinshi cyane zisobanuye zigezweho.